Ndabashoje kandi mbahaye ikaze bakunzi ba Fraterine Old Speech. Aha ngaha rero njyewe buriya hari ibintu biba byanyumije kuri social media. Hari ibintu bibera kuri social media bikantungura cyane pe. Nakubeshye uyu mukobwa ngo ni DJ Crash, tuvugishije ukuri pe. Wenda ku bantu basanzwe muri kuri social media ibintu musanzwe mubibona, sibyo? Ibintu musanzwe mubibona by'uko DJ Crash yasebeje Miss wacu Nyambo ngo ngaranuka. Umuntu usa kuriya anuka te. Umuntu usa kuriya anuka te. Abantu ko bazadusebya ko bagira bati naho wasebye umuntu wenda reka tuvuge ko uwo muntu ashobora kuba anuka ko wagenda ukabivugira kuri kamera se, cyangwa wagenda ukamwigira ukamubwira ati ese byagenze bite ko usigaye umeze gutya, usigaye wenda unuka cyangwa usigaye uhumura nabi. Erega kunuka nubwo ari n'ikinyarwanda cyiza. Wabwira umuntu ati kuki usigaye uhumura nabi, byagenze bite? Shaka ukuntu witaho niba unarwaye univuza, ariko ukagenda kuri kamera. By the way, sinzi wema ukumva icyo kintu ngo umuntu ngaranuka. Kuki abantu bigira ibintu by'ibyihebe cyane bagakabya? Kuki abantu bigira ibintu by'ibyihebe cyane bagakabya? We ntabwo ibintu byumva kabisa. Ibintu ni ukurengera, ni ugutuka umuntu, ni ugusebya umuntu. Ubu ngubu wakwibaza ati Nyambo ahantu ari ameze ati? Wakwibaza ati Nyambo ahantu ari ameze ati? Ni ikibazo cyo kwibaza kabisa. DJ Crash niba uri kunyumva ndetse niba uri kubona ibintu wakoreye Nyambo, nawe ukabona ukisubira ukabona ntabwo ari byo, ugomba kumugenda ukamusaba imbabazi. Kandi n'abanyarwanda bakabibona ko wamusabye imbabazi. Uriya DJ Crash ibintu wakoze ntabwo ari byo. Kwifata imbere ya kamera ukagenda nta bintu ntibibaho kabisa. Ni ukurengera. Gusa waba uri umunyarwandakazi, waba ugiye umuco. Ntabwo uyu muco tuwigira mu Rwanda. Mu Rwanda turi abantu bafite amahoro, bagira ikinyabupfura. Ibintu wakoze ugomba kumenya yuko atari byo, wararengereye cyane. Twebwe nk'abafana ba Miss Nyambo, nk'abafana ba Nyambo, nk'abantu tumukunda tubona ibyo akora, turakwiyamye wa mushenzi. Turakwiyamye nk'abafana ba Nyambo. Ibyo ngibyo ujya kubitukanira iyo mu ba DJ bawe, apana kugenda imbere y'abantu, imbere ya kamera ugatuka umuntu wose. Gusa nta so ibyo ngibyo ntabwo ari byo. Nk'abafana turabikubwiye, ibyo bintu ni amahano kabisa. Ni amahano, ntabwo ibyo ngibyo tubyemera. Twe nk'abafana ba Nyambo, nk'abakunzi be, abakunzi ba sinema nyarwanda, turakwiyamye ku mukinnyi wacu udushimisha, kandi tukubwiye ko ugomba kumusaba imbabazi. Bitabaye ibyo nawe uri bubone akaga, uri bubone ibintu bizakubaho kuri social media. Kandi nawe Imana yanaguhana, nta nubwo ari na ngombwa ngo abafana tukwiyereke. Imana ibyo bintu Imana ntabwo yabyemera. Ugomba kubisabira imbabazi. Nutabisabira imbabazi yaba bibi. Ugomba kubisabira imbabazi. Abafana twe twariye karungu, ntabwo ibyo bintu tubyemera. Ese byo umukobwa umeze kuriya siko ntabwo bugira, ariko ese byo umukobwa umeze gutya ngo ngaranuka tese. Ntabwo ibyo bintu tubyemera byo kugenda kuri kamera ukabwira umuntu kuriya. Nibibaho turabyanze, turabyamaganye. Utoke mu izina rya Yesu, ntabwo abantu nkamwe tubyemera. Utukana gutya ese ni ibyahe? Ibyo ngibyo bijyana mu nka iwanyu mu cyaro. Niba
ari nako bagutoje wagira ngo wararewe muri bote.